Ndi papa Sava. Njye nicyo rero ndukubabwira. Ebana njye nyibona ku munota wa mbere. Nahise mubwira ni muco. Genda nawe ugotomira icupa n'ushaka kuzima. Uri mare wende n'ushaka usinde. Icupa ryo. Kariyakana ruswe ndese kana icupa. Arotsa papa sa. Kotsa. Reko se wamwaye icupa ya mare icupuriya. Uriya icupa rariso. Yari susura. Atarinwa tamfi. Urumva? Umupeta agira gutya akakokereza ikintu bita komande hariye. Abakibizana biri bipfunyitse muri bya bintu muri bya bintu bishashagira. Bimwe bituma bishuha byakumurira. Bigishuka bikigize. Abitereka ku meza. Bya bipfundura gutya ukajya kumva ikintu afera cyumuka ngo pa ukakota kuva. Ushiriya kinya mara. Biryoshye bira gutya naje kubita mu kanwa. Cyaba kirimo kumanuka mu muhogo. Ahita numva umuntu wese wankoshereje ndamubabariye. Ariko wanyambuye nti yagumana. Baba Sava, njyewe rero. Uriya nashonaga umva ndumva ubunyonyosi bwayo. Hanyuma nkumva narigata n'umushito nkawukomba. Ayo mugabo, kuri gata imishito, itigitigi yaduhaye araduhaye. Uriya reka nkugure digiti. Niwajya gusengera. Ariko urabwiye uti ndaje nkugurira akantu. Oya, mungu ariko, mungu ariko. Ahantu wari vumbuye, niko. Natumije n'ibindi binyama. Guki? Natumije n'indi komande. Nureba ziraturiye. Uzanye indi turu. Baraza nanone zo muri karite ya kane. Ngo nguki? Urumva? Inyama ziriho byeri turataye. Turataye neze duhebe. Kugeza lebro. Akoze muri iyi minsi ihene zirarirwa ugacwa. Akoze ari zari. Zirapfaye. Uravuga. Niko. Ibi bintu si kuziviyora. Ariko nibyo ngiye mbabwira. Ahana ni bavandi faranga muri iyi minsi. Wazara sitaye ko kisanduka cyangwa. Niwajya gusengera. Ariko urambwiye uti ndaje ngusengere ndavuga nti degedege haturenze. Uranyemeje. Oya yageze yahere kamba bwiza ukuri. Nge nageze mu kindi kiciro. Wena ndibate nibyo nshaka kukubaza. Koko mbonye ukuntu urimo kuduhata ibi bintu. Tafuka ariko se. Degedege sigahinga ikawa na wari kwisize. No. Degedege yabonye firo yishaga segereti. Aya mafaranga ari. Guzi ko waturenze neza. Degedege mu byukuri aya mafaranga yakuye. Dusema. Ndimba. Uretse kwenda byakubabaza urumva. Wenda nkubwije nk'ukuri ariko nta nimpamvu yo kubimuhisha ndiba gye nabo nyiri ku rwego rwawe yaraturiye ubabare pasava oya ni nge yo ndimba turi nje utajya nemera ariko dege bige nakire mu rwego rwacu da ndi hano hejuru hano oya byararangiye papa ju hariya ju papa po ju urumva uyinga ikawa ni season cyangwa wishifiro ugasagira ati no waje kurigwa guteze ja aferi akazi tu Tavo gore rarera kuri uwo muri mashati nazamutse munero kunago nyiri mugenzi wanyu uretse bya byo kuvuga ngo nyine zajya nzabasengerere mbagura amayoga mbagire gute urumva niwe ndibatica akajya ngo ndi mugenzi we azamutse mu gihe gito Alo Rwandan bagiye kumuhayanda bakize se ko batagura baba. Hari umuntu turi kuvugana ariko ndakubwiye ko nza kugamagara mukanya. Abakinyo baramenyana. Wiki. Ariko nakubwiye ko nza kugwamagara mukanya tukavugana sinzi impamvu. No hari abantu babagabo turi kuganira feri zikaze wowe buretse gatona. Ndagupigiye badaye. Ndaza kuguhamagara ku mukanya wagiye wumva. Sasa rero birabyo bari ibintu byitesha mutwe. Umuntu arabona urimo kuhangaje aferi urigana n'abantu babagabo. Kandi uhasanga kuguza cyangwa usa. Ubwo no umusaba. Nawe kumuguza byo. Ni ngibyo byose. Ubwo no gusaba amafaranga. Njyewe naho ubundi ibyo amafaranga byo. Papa Sava. Njyewe mfite amafaranga. Urumva. Ku buryo tuvuga ngo umugabo ushobora kwicara ukavuga uti wenda nyereka nka pound moja kwa moja pound niko nazo ushobora kuvuga uti nyereka amayero straight amayero gaita straight ushobora kuvuga uti nyereka nama tuvuga nka aya mafaranga ngo hari nayo bita amadorari niko nazo mingi sana hari nayo bita ngo amasefa urumva ama pound ni ibintu byose mwajone metouche pa urumva Papa Sava, niwize bikire mu cyongereza. Jono mutushe pa. Bikire mu cyongereza. Cyongereza? Eh.
harya tushe tutach touch shira mu cyongereza ngo nabo bishize mu cyongereza mwaje no mutushe pa wavuga I don't touch myself. Muri amafaranga yagiye kuzamuga ni wawe ni n'Imana igutunga itorosha umugana wabayo. Ejo mbone nagize gutya. Bamuye no rwara rw'ukobwa. Urudamu rwiza rw'umunyonyo. Urudamu umva umuyugiri. Ye? Kidamu. Ubwo ni bimwe byita ibyuki. Oya. Icyuki. Oya naje kuvuza ikintu. Icyuki. Umusa. Ramboy, urabona kuntu mba niberara kumarigara kuno nicare nakubiswe ntakintu ndiho ariko kwa kuntu nifunga kuntu kikandeba kikabona nacyo ntago bigenda bicyorohera kiba kirambonye mane ibana kirankunda byatari reka da ariko soni zikacica nakibasha kubimbwira ejo bundi habura gatongo kirabirane kiva kwizima kiraza kirambwira kiti digidi imbere y'Imana ishobora byose ciye bugufi imbere yawe ngiye kukubwira ku nintu byestaye ati gerara Yeah. Ari umugore ubikwibwirira? Ni gute se? Ati urabona njyewe rwose kwisi wazima kuri iyi si Imana kuri iyi si. Nta wundi muntu mwiza nabonye nkawe ntirakada. Ndavuga ni ye papa Sava. Ntumbone gutya. Ni mamo ya Mungu yarambwiye ati giye nkubonye umutima utera kurusha urushinge rw'isaha. Uratimbya nkarabagirana. Nkarabirana. Ndimba. Arambwira ati giye harabura gato nk'ubuze n'isi yagira ite yashwanyuka nk'ubuze. Ati ndebe ukuntu useka nk'agakara. Urumva? Ati rero aho ni bituza bya bati ngahwera. Urumva? N'urwo rutwa rwa. Oh no. Umva. Gera reka nkubwize ukuri. Yarambwiye ati ngukunda urukundo Jesus yakunze intumwa nubwo zazagizaho zikanamwica urumva uzuko ari nigeze kubwira mani ngo arashaka ko ncana na televiziyo musa reka da ndavuga ni ya ati ndakwemera rwose ikintu cyose ushaka ngewe nzagikora ari kumbwira ukuntu nabigenza kugira ngo nawe ucana televiziyo nese wahise umuhereza ntuza ari ko zibura imijyana musa bano ko zibura imijyana urumva ndamubwira ni noneho ariko turi kumwe ndamushyushya byatari nkamushyushya nkamubwira ni nawasi nawe ngagira gutya nkabana komye ibinoti ejo gakoma ibinoti ariko gema Yese ya nkura digidigi ko ndumwana w'umutabune rero musa. Inote. Banza ujombe kwanza tuta. None aya turimo kunywa naye. Tutayemwera. Reka da. Eh koko. None komeza uyo yomye. Jewe naramubwiye ni umva zagukunda urukundo rwa karabutaka. Nabakicara kagagara hari ukuntu ajya mbwira ngo netesha bebe. Ugo agira cyara gukundira n'urwo rutwe. Jewe ndakarishye man. Ubwo ikintu cyajemo yarahunze pe arahunda byo gupfa noneho nge numva ari ibintu bisanzwe ariko umubwizwa arambwiye ati sinsinzira mapenzi ya ujumbe mapenzi ya ujumura urumva ni ukuvuga ngo yanatanganga urumva ari ukuntu kiba giteretse mapenzi ya ujumura ari ukuntu abateretse amaso asha mapenzi ya ujumbe mapenzi ya ujumbe ya ujumbe reka babwire banze kumanga reka babwire ujumura byari ukuntu abateretse amaso areba ukuntu ameze gutya digadiga urumva nanjye ariko agakira nkavuga ni sha ariko ntago zambona tu digi nanjye ntago ni korona ani nyenye namwereke urumva azanyirukanye inyuma aho bakire kugeza ku munota wanyuma nturebeje bundi yagize gutya sanga hariya kunuza ku hano kuri gara tuba twicaye ahubwo namenya ko nakazengera azanyuza mijeje hano tuba twicaye kuzuye ubundi suza buyicara iki ko inote 100 iyo ibihumbi none na 50 muri kumwe ariko yaya none ngeze mu rugo umbaze aranerefona agira ngo ambaze ko nagezeyo wapi nerefona kabiri wapi mu gitondo nkubita ndi 42
50 ara nkunda kurenza uburyo asho no kwicara ku bitasa kare reka mubaze koko na amafaranga turimo kunwera yuwo mugore ese ubwo se mwanwera igiki sinakubwiye ko nakoze nibindi bikomande se by'inyama kurya amafaranga kugeza igihe mwese mwumva ko mubanye naho ntese uzishyura iki nishyura iki sara yangurije reka dakose inyandiko yo kuvuga ngo ngiye ngo Tegi muri gide uri kwirahurira ho muri reka nkubwire ariko se ari kwirahurira ho muri ariko wenda ni igishugama menye ne ikintu umva reka nkubwize ukuri dimba umva uko unateye urumva ibana reka bisara diga diga ananyitereza kama pikipiki nukuvuga ngo mundu kuno aramanye dimba nonze urumva narajoshi ukabarimo kutya amafaranga abandi kutura kutirahurira ho muri ndangare shabiribwa n'abakandi ariko rero ariko papa sava nawe aho burya nawe ariko papa sava nawe buryo urakagora igikoko ubwo se arinda kugira ibya musubiza araya musubiza haraya muvana mu mufuko sesa ariko ni gutumura ashobora kukunda ukazuka yoyo ukajya aho ngaho gutyo kanaguzwa amaso gutyo gusa amukora mu mufuka za kuburyo azamusubiza urumva nyine ubwo ibyabapfu nyine ngo biribwa naba oya ari wowe wabikora ibyo bintu wowe ikibazo kirimo niki wowe wabikora ibyo bintu ikibazo kirimo niki reka nkubaze ari ubwo yageze atubwira uya muha ari ubwo yamutubwiye uwo ari we ubwo nk'uwo mugore ari mari gari turi gusahura iwawe ajyana yagenda bitana papa sava umva rero umva yutanga ingero ku bandi Jewe buriya ndimba ati tuba turi kumwe mutanzi neza mbega nukunyitiranya mubona tugenda ariko buri hagize wegerana na Marigarita gatoya gusa namufate nkamufunyanga urumva narangiza kubita hasi umva rero papa Sava nujya gutanga ingero Juzi tanga kuri mama Sava naho Marigarita we mwihorere urumva oya kandi oya gitanga ingero nababwiye ni mukere mu mama yoga mutse mutse ariko kwa mugabo reka nkubwize uko niba uzi ko ntacyo zamuha amafaranga yura yarira iki cyako yazakugaruka ibyo ndiko ndamuheneye naje ndabgarabwera urumva mukubise wa kinyuma nyuma ibyo sumbwira ni ibiki aha nyiri cyokeze wala cyo bita commande urumva ipopeti yawe uko zana kuri za zindi zigize cyane wayibonye wayibonye commande basa oya zindi zindi turazigira ni cyiciro cy'agatatu okay deuxième qualité deuxième tira urumva ndure kubitinya mu bundi cyangwa je nababwiye ni urumva nababwiye ni murarya kugeza igihe mwese mwumvira uko mubaye biba byita kurya iki kurya iby'indangare ariko reka ngubwire Oh ya tabiri nyama. Oya. Wazone. Ari banzo koza ariko. Ibi byose ni ukurya amafaranga y'abantu ba. Baba. Kare. Mwiriwe. Ugore waruranga uzi ntago ndibumenya huri. Waruraho uzi ko ntari bumenya huri. Kese nagize. Umva rero nkubwire digidigi. Urama amafaranga yanjye. Mu byo kinisha umugore witonde witonde uretse imwe by'abantu basagarira abandi nge mfitanye iki kibazo nawe ni biki bituma ushobora kuza ugasanga abantu bicara barya banywa ukabatera hejuru abatera hejuru wankwamagaye none aha ngaho ngakuri kumwe n'abagabo bagenzi bawe nkwishyuza icyubundi njewe nakwishyuza iki njewe ndakwishyuza amafaranga 150,000 nakugurije ejo ntuvuye ku isambu kugurisha isambu iwanyu undi mama amafaranga 150,000 byose ugomba kubima kashi Hassan, urumva reka bakize.
urumva akagabo akupa sava mwabagabo mwambira aka kagabo pasava singura urwandiko ngiye nandikanye naka kagabo kababaye gashonje gafite ibibazo byenda kugahitana singa yamasezerano aya sa amasezerano kazi kurya ibyako kakarya n'iby'abandi bagiye mugabanye ndani nase DGD ayo sa amasezerano bavuga ko wabeshaka oya yine ni 200 nta 250 wamwe wa mwongeye ejo se yamwongera se twahuriye he DGD kandi ugira amanyanga Nice. Nice bihumbi 50. Watubwiraga ngo ngwe jagwa amafaranga ngo andi bihumbi 50 yakonje. Nayo rwose namuhaye yonyine nta ninyungu rwose namwishyuza kuri ayo mafaranga. Nese nta nibindi wamusabye. Nibindi bintu wamusabye. Wowe. Twahuriye aza kuva namuha amafaranga ngiye naye nahura nawe kukirirwa kanyihishahisha wapfa kugafatisha. Ko ngize imana nka nagafasha. Mumfashe rwose munyishyurize uyo urayampa. Hago mvanga uta akumundi kaze kumeneka sha urumva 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 iki uraga amafaranga haguruka mwabagashije ibintu byoroshye amafaranga yanyu haguruka DGD ibintu byoroshye byo byoroshye bigenze niba ari uko bimeze nyine niba ari uko bimeze urumva nyine byoroshye byoroshye bigenze gake bigenze gake aya matoza wirwareze muri ubwo bushati nabwo ajya wabona ni ubwo anatiye n'ubupano budashinye bwa budafashe Singaya yaba arenga yaba bura niba arenga uzanshake nkwa yawe ariko niba buraho uzanshaka uyanzanire kandi nutabikora aho mukuye nti waruzwe mpagusanga nzaza n'ubundi nkuhige nzakujya uzayampa nabi kazi kuryo utwako kakarenza aho nutwabandi nibipantaro bibi ndabe indeshe yawe n'umugabo hawe ngo ngo ni naye matuza surata aho babuze wowe tigiti se tigiti koko ariko se koko nasoni se koko bigenze ko mubibonye none ubu birarangira bite rero ahubwo reka ngenze nk'eko ubwo ekubwiza nge mbe nzivanye hanyuma ndimbo ko bijyana izo nyama cyaka kwakigwa ryewe ubwo reka nze izanye nzivanye ubwo ngubwo musigare mu rwanda niyo fagitire nyine nise biragenda bite DGD ubu biragenda bite nise ku mugabo agoye ko atari kwameneka wa mubyeyi we papa sava ngira ngo nawe uze kumfasha ukomeho guke komeho nomeho ubwo ushatse kuvuga ngo ngewe noneho ngiye kwahira umuba w'ibyatsi wo guterera ku ntumbi yiyahuye ibishaka akose ko nta sono ugira nta mwirarira gusa omba shakisha ukuntu wahangana n'iyo fagitire uranyumva neza kandi nsohoke mu nzu ntakigusanga ahangaha none se papa sava